perezida musoje inteko rusange ya Ferwafa isanzwe n'inteko yizekubiye murakoze ngira ngo nkuko mwayibonye ni inteko yamaze iminsi ibiri twatangiye ku itariki 8 dusoza uyu munsi ku itariki 9 umunsi wa mbere wari umwiherero kuganira ngo turebe icyakorwa kugira ngo umukino wacu w'amagare ukomeze gutera imbere ndetse tunarebera hamwe uburyo abanyamuryango bashyira imbaraga mu kuzamura mu gushaka abafatanyabikorwa mu mukino ukeneye amikoro menshi ku buryo akeneye uburyo bwo kuzamura cyangwa se gushaka abafatanyabikorwa uyu munsi rero nibyaganiriro ejo ku munsi wa mbere ku munsi wa kabiri twarebye ku ngingo n'ubundi zisanzwe ku murongo w'ibyigwa kureba raporo z'ibikorwa z'imyaka z'umwaka washize kurebera hamwe raporo ya y'ubugenzuzi raporo y'umutungo ndetse no kureba ngo muri uyu mwaka tugiyemo ibikorwa bihari nibihe hakorwa iki kugira ngo ibikorwa birusheho kwiyongera hari byagarutswe by'ibikorwa bitegerejwe mu mwaka nubwo ko umwaka ugeze kure ariko mwavuga ko ibisigaye imbere tujye kwitega byatumye ibihe nukomeza kongera imbaraga gusa icya mbere umuntu yavuga ni uko tugiye gutangiza muri uku kwezi amarushanwa y'abato yihariye ni ukuvuga kuva ku bana b'imyaka 12 abo bita ba minime abakade n'abajiniyoro ku buryo buri kwezi uko twakoraga isiganwa ry'abakuru dukora noneho n'amasiganwa yihariye y'abatoya mu rwego rwo gushaka impano zizadufasha mu gutegura imyaka iri imbere ariko ku buryo umwana tumutegura hakiri kare amasiganwa rero azajya aba buri kwezi duburize hamwe abana baturuka hirya no hino mu maklabu noneho tubashakemo za mpano zishobora kujyanwa mu maklabu noneho akaziteza imbere mu buryo buteye imbere no mu kubahuriza hamwe mu kigo nk'iki cyacu kugira ngo bahabwe ubumenyi bw'ibanze ikindi navuga ni uko tugiye gushyiramo imbaraga ni ugukomeza kongera amasiganwa mwarabibonye ko twatangiye amasiganwa noneho y'amaetape ebyiri turatekereza yuko mu minsi ya vuba dutangira amasiganwa y'amaetape atatu cyangwa iminsi itatu kandi nayo akaba menshi byibura kabiri mu kwezi ku buryo abakinnyi bacu bagira imikino myinshi mu maguru gukomeza gushakira amahirwe abakinnyi b'abanyarwanda kujya gukina hanze nk'ubu dufite ekipe nasiyonali muri uku kwezi izajya mu gihugu cy'Ubufaransa no mu Bubiligi gukomeza gushaka rero abafatanyabikorwa ku buryo iyo exposure cyangwa kugaragaza impano z'abana b'abanyarwanda bikomeza kwiyongera ariko nanone tukanongera kuvugurura imikorere y'iyi centre yacu ku buryo yongera kuba centre koko ya development y'igare igakorerwamo n'ibindi bikorwa bitandukanye ariko ibikorwa byose bihari no guteza imbere umukino w'igare bigatezwa imbere gukomeza gushaka abafatanyabikorwa ba federasiyo abafatanyabikorwa bategura amasiganwa noneho twe nka federasiyo tukabafasha kugira ngo aba yubahirije ibirebana n'amategeko n'amabwiriza agenga umukino ibyo nibyo bizadufasha kugira ngo dukomeze twaguke mu mukino w'igare.